mwarimu we. Mwarimu kazi, inkigira ane naho nge mfite abiri. Na make Tom na mabere. Mwarimu kazi, ni iki gikunze kuba mu ipantaro y'abahungu kidakunze kuba mu ipantaro y'abakobwa? Tom, imifuka. Mwarimu kazi, ni iki cyo maguru hagati? Tom, amavi. Mwarimu kazi, ni iki gice cy'umubiri wanjye gikunze guhora gitose? Tom, ururimi. Mwarimu kazi, ni iki umugore ufite umugabo aba afite ari kinini kurusha utamufite? Tom, igitanda.